twari twanyarukiye aho bita Zindiro mu Gakinjiro aho twasanze inkongi y'umuriro yahafashe saa 9 za nijoro. Umuriro nawo uragira uti nanjye ndakakave cyokora abashinzwe umutekano wahereza kizimyamwoto ebyiri. Kizimyamwoto zamenemo ati umuriro urimo yiyongera. Haje kizimyamwoto esheshatu ubwo zaparikaga niko umuriro warushagaho kwiyongera. Abaturage bacururiza muri aka Gakinjiro bamwe baragira bati njye nta no kwishingane nari mfite ariko nari nagujije banke ndetse nari nagurishije no mu cyaro ubu nzasubirayo. Bararira yo kwarika cyokora inzego z'umutekano ziragira ziti wari mu bwishingizi naze hano tumwandike. Sonati ukazi kose ubwisigame neza kugira ngo iterambere ryawe rizakomeze. Yari Mutangane Emmanuel mu Izindiro mu Gakinjiro. Twari ku makuru nk'uko ubibona aha twari ku kagari ka Musave aho dushaka indi nkuru. Cyokora abanyonzi nabo baragira bati nta majire tugira tubabajije kampani yabo baragira bati tuyishimira. Nonese nta kampani mugira uko naziri mugira. Abanyonzi nabo bahise mu mirwa bati ayo twatanze kwiyemeza mirimo yarayaturiye karahava. Yari Mutangane Emmanuel ku kagari ka Musave tuvuye mu Gakinjiro Izindiro. Ya alright, muri kubyumva turi kumwe na Mutangane Emmanuel, ariko Mutangane Emmanuel abantu bazi ko irijwi ari ryano Ndahiro Valens Papi, ariko nkawe turagira ngo wenda udukubite indi nkuru y'Imusanze ibisambo cyangwa se ku Gisenyi ibisambo byarashwe, yenda ayo makuru wabo yafite kugira ngo bigende neza. Tukimara kunyarukira mu karere ka Musanze niho dusanze hari ibisambo by'iba abaturage. Aragira bati umuvugizi wa polisi aragira ati ibijura by'iba abaturage nangwa bikiruka ariyo ntabwo ari amashaza mufite mubarase. Cyokora uwa mbere nyakwigendera azagira uruko ridashira, abandi nabo bafite umwanzuro wo kwiba bashatse bagabanyirizaho. Imana azamuha uruko ridashira kandi abajura nabo baragira bati tugiye kujya munsi y'Imana dusenge idukureho ubujura. Abajura mwiba Munyamuneka wose kuza mugore telefone ukiruka. Leta y'u Rwanda abajura yarabaciye. Imana ibari